Ben ati, Anita, ndagukunda rwose kandi urabizi, uriya mukobwa yikomeza kugutesha umutwe. Impamvu namuretse ni imwe gusa, ni uko namenye ko acuruza ibiyobyabwenge. Ntabwo rero rwose nari kubana n'umukobwa w'imico mibi buriya. Ikindi kandi nagize amahirwe kuba barinjiye mu buzima bwanjye, kuko rwose nabonye ari wowe nifuzaga ibihe byose. Ndakwinginze, mbabarira rwose, umbwire ikitagenda, kuko mbona warahindutse, ntabwo ari wowe mukobwa nakunze. Mbabarira, ndakwinginze, winyambura rwose amahirwe yo kwitwa papa, kuko ni inzozi zanjye zo kuva kera. Kurikira iyi nkuru rero kugeza igeze ku musozo, maze wiyumvire ikizami Ben yahawe kugira ngo yemererwe urukundo. Niba kandi ukunda inkuru zica kuri iyi channel, ntukagende udakoze subscribe kugira ngo zijye zikugeraho mu ba mbere. Bakunzi b'inkuru z'urukundo kuri Zasha TV, ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze. Ni mu masaha y'igitondo rero Link arabyutse, maze ajya kubyutsa Anita, kuko Anita yari afite gahunda mu gitondo saa mbiri kandi rwose zirabura iminota mikeya. Link yinjira mu cyumba cya Anita maze akamubwira ati, Anita, wibagiwe se ko ufite gahunda saa mbiri, nyamara ugiye gukererwa. Anita nawe ati, ndakwihannye rwose, ndeka uranshakaho iki? Maze Link ati, ariko se koko utangiye kwibagirwa inshingano zawe z'akazi? Ati, nyamara ibi bintu byari ingenzi kuri wowe. Anita ati, wowe se waba uri mama wanjye? Nakubwiye ko nashaka kubyuka kandi nsohokera mu cyumba, sinzi icyo ushaka. Link ahita asohoka akajya yibaza ati, none se kandi nkoze iki ko ndeba Anita abyukanye umushiha udasanzwe? Anita rero arabyuka n'imishiha ye, maze agahita afata telefone agahamagara umukanishi yari yahaye imodoka ngo ayimukorere, agatangira kumusomera ati, imodoka yanjye iri hehe? Ati, ndavuze ngo mu minota 30 ibi ngezeho. Uyu mukanishi ahita amubwira ati, mbabarira ndakwinginze, ndayirangije rwose, reka mpite nyikuzanira. Undi ati, wibeshye, iminota 30 ishire utarangeraho. Uyu mukanishi rero ahita ava munsi y'imodoka yihuta, maze akajya gufata iyi modoka yanita ngo ayimuzanire, ariko agahita abona umukiriya wabo nanone araje amubwira ati, mfite gahunda yihuta, ndakwinginze nkorere iyi modoka kubera ko rwose ni amasegonda make mfite hano, mbabarira ubitunganye kuko birihutirwa. Maze uyu mukanishi agahita abwira uwo ni Beni uba ugiye gukoresha imodoka. Uyu mukanishi ahita abwira Beni ati, rwose Beni, urabizi uri umukiriya wacu w'imena, ariko nanone umumama wampaye iyi modoka amereye nabi hafi kunkubita. Reka rero mbanze nimushyire kuko ni nko mu minota 30 gusa. Beni nawe uba wihuta, uba ukeneye rwose serivisi y'uyu mukanishi. Ahita amubwira ati, reka rero nkwereke ikintu twakora, wowe sigara unkorera maze iyi modoka nyigushyirire nyirayo. Umukanishi ahita amubwira ati, rwose ibyo ngibyo birakemutse noneho, nta kibazo, byaba ari neza. Ben yinjira muri ya modoka maze agahita ayijyana aho uyu mukanishi aba yamurangiye. Abakigeza rero muri iki gipangu, maze Anita agahita asa n'umushiha, agahita atangira gufata mu ijosi uyu musore akamunigagura ati, wowe nta soni, untindanire imodoka bigeze aha ngaha, ntabwo nari nakubwiye ko byihutirwa. Atangira kumushifonera amashati amunigagura amukurubana ari hafi kumukubita, maze ntatume n'uyu musore yisobanura ngo amubwire ko rwose atari umukanishi ahubwo ari umuntu wari umuzaniye iyi modoka. Uyu musore rero agwa mu kantu kuko rwose babona uyu mukobwa afite amahane atangaje. Maze Linka nawe ubwo aba yasohotse inyuma ya Anita, Linka bari kubwira Anita ati, have rwose Anita have, ari kumukurura. Uyu musore agira Imana maze akabona avuye mu maboko ya Anita, agahita asohoka avuga ati, ye kuko Mana, ntabwo nzi ko abakobwa b'abasazi bameze batya. Ati, reka nigendere. Ahita asohoka yihuta, maze yaba akimara kurenga umuryango, Linka atangira kureba muri ya modoka baba bazanye, maze agahita abonamo portemone y'uyu musore aba yibagiriwemo. Linka ahita akurikira ariko agasanga Ben yarangije kurenga, ajya mu nzu rero kugira ngo arebe niba yabona adresse yamuhamagaraho. Agatangira kureba ibirimo muri iyi portemone ye, ahita asanga harimo amakarita y'amabanki, harimo n'amakarita ye ariho amanimero ye, maze agahita avuga ati, uzi ko wa musore atari umukanishi, ariko n'ubundi byagaragaraga rwose ko atari we. Ndabona hari iyi karita ari iye ya banki. Ahita arashaka aderese ze maze akamuhamagara akamubwira ati, portemone yawe uyisize muri rwa rugo uvuye gushyiramo imodoka.
Ben nawe ahita amubwira ati noneho se ko numva wugize umwana mwiza kandi mu kanya wari unciyemo kabiri. Rinka ahita amubwira ati uwo ntabwo yari njye, uriya ni inshuti yanjye yitwa Anita, njyewe rero ntabwo ari njye mwavuganaga. Ati gusa utubabarire ku byabaye, buriya rwose yaramutse nabi. Ben ahita amubwira ati yego koko ndabyumvise, wowe ntabwo ufite umutima mubi nk'uriya mukobwa, ndabyumva ko wowe uri umwana mwiza. Ati none se nayibona gute? Ati nta kibazo, turaza kuvugana uko naza kuza kuyifata. Ati ndaza kuzanya ifate. Ati kubera ko ubu hari ibintu byihutirwa ngiyemo. Ben rero ahita agenda yihuta, ubwo ariko Anita nawe aba yasohotse inyuma ya Ben, ntabwo aba yategereje kujya mu modoka kubera ko aba afite gahunda yihutirwa kandi ababona yakererewe atari bubanze kureba niba imodoka ye yakize. Ubwo rero ahita yihuta agatega maze akajya guhagarara ahantu yagombaga kurindirira umukiriya wari ugiye kuza kubagurira ubutaka. Maze Anita agenda agahagarara agahamagara bosi we akamubaza ati none se ko nahageze? Undi ati nawe umukiriya nawe ari mu nzira. Ati ni kampani rwose yishimiye kugura ubutaka bwacu kandi rwose iri kutugurira neza. Ubwo buhagaze gatoya iraje ajya kubona akabona imodoka y'umweru iraje iraparitse, yajya kureba umuntu uri kuvamo akasanga ni Ben. Ahita asubirwa maze kose akamera nk'imboga zakubiswe n'umuriro, arahagarara akabura ikintu avuga. Maze Ben nawe agahita amubwira ati waw, ati ni ukuri Imana inkoreye igitangaza muri iki gitondo kongera kumpuza nawe. Ati uyu se ni wowe cyangwa ndi kurota? Ben ahita abwira Anita atoke ati ibyo kugura birarangiye rwose, ntabwo nkiri interese ku butaka bwanyu. Ibyo kandi abivuga yinjira no mu modoka akatayisubirirayo. Anita arumirwa akagwa mu kantu maze agataha rwose yabuze icyo gukora. Abeshya bose bakamubwira ati uriya mukiriya twari turi kunegosiya, sinzi uko byagenze rwose, aba ari ivumbo yaragiye, ariko ni ukuri ntabwo nzi kitagenze neza. Bose bati wavuze ko nabimenye. Ati ayo mahane n'iyo myitwarire ni ibiki rwose? Urifata wowe ugatuka umukiriya ukamubwira nabi? Uriya niwe muntu wenyine twari dufite wagomba kutugurira neza. Iyo aranje rero kandi wongere ubisubiranye rwose, kuko buriya butaka bagomba kubugura. Anita ahita atangira guhangayika kuko rwose uyu mukiriya yatagaruka bari kumwirukana kuri aka kazi. Atangira guhangayika rero akibaza aho biri bunyure kugira ngo rwose aba bantu bakomeze bagure. Ubwo ahita abitekerereza Rinka uko byagenze, maze Rinka nawe akamubaza atari gusa ubundi uyu munsi wabyutse ute? Ati ko ndeba rwose wari ufite imishi idasanzwe, uyu munsi byaba byakugendekeye bite? Undi ati uyu munsi ntabwo ari mwiza kuri njyewe, uyu munsi rwose ni itariki mbi. Ati none ikintu kibabaje ni ukuntu rwose nabuze ubwenge nkabasha kuvanga ibyanjye by'umwihariko nkabivanga n'akazi, nkabasha kuba natutse umuntu ntazi. Ese ubundi burangene nabuze ubwenge bingana iki ku buryo ntabonye ko uriya musore atari umukanishi rwose? Narebaga hehe? Ubusa ndabigenza gute kugira ngo rwose tube twakwiyunga n'uyu musore? Ben rero nawe arataha yagera mu rugo akaganira na mukuru we akamubwira ukuntu yaretse kugura buriya butaka kugira ngo rwose abanze ahime uyu mukobwa uba wamwihenuyeho. Mukuru aramubwira ati ariko ni ukuri ibintu wakoze sibyo, buriya butaka rwose ni bwiza kuri twebwe, twari tubukeneye. Sinibaza ukuntu rero uwo mukobwa akubwiye nabi yatuma utabugura. Ndakwinginze rwose bugure kuko ni inyungu kuri twebwe. Ibyo ngibyo wibiha agaciro byo kuvuga ngo umukobwa yagusuzuguye? Ben ati ndavuze ngo ibyo ni byo jambo ryanjye rya nyuma, buriya butaka sinshobora kubugura, niyo wagira gute? Ku rundi ruhande rero Rinka yicaza Anita akamubwira ati rero Anita reka nkugire inama, ubu ngubu ikintu kimwe twakora ni uko nahamagara Ben maze nkamubwira ngo aze gufata iyi portemone ye, ntabwo ndi bwemere kuyimuhereza ndakora ku buryo ari buze hano mu rugo kandi si ndi bumubwire ko hari. Bityo rero araza kuza yinjire maze ube wabona umwanya wo kumusaba imbabazi.
Bendi rero ahita hamagara Linka koko kubera ko abaje gutwara ya portemonnaie akamubwira ati ngeze imbere y'umuryango iwanyu wakwihangana ukayinzanira. Linka aramubwira ati oya ntabwo byashoboka ndi mu rugo njyenyine kandi ndi guteka. Beni aramubwira ati none se nta n'umukozi wo mu rugo mufite cyangwa umuzamu kugira ngo uyu muhayinzanire. Linka aramubwira ati hoya nta wundi muntu n'umuhari kandi mvuye mu nzu rwose byashirira ihangano z'uyitware ntabwo ari iminota myinshi na kanya gato. Beni ahita amubaza ati none se mushuti wawe arahari cyangwa nta wuhari. Linka aramubwira ati hoya nta wuhari mpari njyenyine humura ngwino. Ubwo Beni rero atamubwira ati oke nta yandi mahitamo mfite reka nze. Beni ahita agenda agasanga Linka maze akabwira Linka ati narinje kuyifata. Linka ati narinze kuri ubu uri buretse tugasangira kubera ko ibyo kurya byari bibonetse. Maze Beni nawe ati nakabyishimiye ariko nanone ndihuta cyane mfite gahunda yihutirwa ubu rero twazasangira ubutaha. Linka ahita amuzanira portemonnaie ye akayimuhereza. Beni akomeza abwira Linka ati ndakwinginze uzagira inama inshuti yawe rwose ntabwo ari byiza kuba wabwira nabi umuntu utazi ikimugenza rwose si byiza uzamugira inama rero kuko rwose agira amahane kandi akabije. Maze Linka akamubwira ati rwose ntabwo ari kuri asanzwe abakivuga ibyo rero anita agahita asohoka mu cyumba akaza abwira Beni ati ndakwinginze mbabarira ati ni ukuri rwose ntabwo nari nzi ko biri bugere naho rwose biri bubangamire n'akazi kanjye. Ati ndakwinginze sinzabyongera mbabarira rwose kandi ntibituma uhagarika ibyo wagombaga gukora akazi twagombaga gukorana ntigahagarare. Maze Beni ahita arakara kurushaho ati ibyo byose uri kwivugira ni ukubera akazi nta n'ubwo ari ukunsaba imbabazi ubikuye ku mutima. Ati mva ati rwose nimumpereze ibyanjye nigendere. Ahita asohoka arakaye cyane kubera ko rwose aba yumvise ko uyu mukobwa nta kwisubiraho namba yagize. Anita agahinda karagiye kamurusha imbaraga maze ajya mu cyumba araryama ntiyarya ntiyavuga. Linka rero yamusanzemo aramubwira ati none se urabona bizageza ryari urabona rwose uri gukomeza ubu bwigunge bikagera ryari nta kintu ushaka kurya ntuvuga ubwo se urabona ubundi ibyo biri bugufashe iki. Anita ati wowe ntabwo wabyumva ibintu biri kumbaho tekereza ko rwose uyu munsi wabaye mubi mu mateka yanjye none ukaba rwose uyu munsi ari nawe ugiye gutuma mbura n'akazi kanjye. Tekereza ko nkamaze amezi abiri gusa kandi urabizi aka kazi ni ingenzi kuri njyewe ni byose none ureba ukuntu nkeneye amafaranga ubu rwose niko ngiye kukavaho kubera kutabasha gukora ibyo bansabye. Mana nyagasani uyu munsi kereka wawusiba kuri kalandiriye rwose nimba nanezerwa. Linka ahita amubwira ati hoya ihangane ahubwo se wakongeye kandi ukagerageza gusaba Beni imbabazi ukareba ko byashoboka. Maze Anita ati ntabwo ubonye ukuntu yavuye hano ameze ubu se namutunguka imbere nte. Linka ati ngaho basi gerageza ukomeze wihangane. Ku rundi ruhande ariko mukuru wa Beni akomeza kumubwira ati oya rwose gura buriya butaka ni bwiza kuri twebwe ndakwinginze ahubwo bikoreye hakiri kare hatagira undi muntu ubu dutanga kubera ko rwose nta bundi bwiza twabona kandi buberanye n'ibyo dushaka kubukoreramo. Beni nawe warakaye aramubwira ati ngiye nabikubwiye inshuro ntazi umubare shaka ubundi butaka cyangwa ubyihorere ntabwo rwose buriya bwo nshobora kubugura. Mukuru ahita amubwira atoke ati inama nakugiraga yari iyo ati ubwo nuko niba rwose udakeneye guhindura ibitekerezo. Mu gitondo rero Anita arabyuka maze akigira inama yo kujya kureba Beni akamusobanurira rwose ibyatumye aba afite umutima mubi kuriya. Aragenda agakomanga kwa Beni maze Beni agafungura akimubona ahita avuga ati uyu mwakumbyukanye ndawukizwa n'iki mbabarira nsohokera mu rugo ubundi uhamenye ute sohoka bitaraba nabi. Ariko ahita yumva telefone isonye maze agahita avuga ati reka mbanze nitabe n'uyu aramwitaba uwo muntu yitabye akabanza akamusomera nawe amubwira nabi
nuko rwose Ben abahise agira umushiha kubera kubona Anita yitamubwira ati mbabara ndakwinginze kuko niyo wansaba inshuro 1000 ko nsohoka ntabwo ndi bugende ndiho rwose ndatakaza akazi kanjye kandi ni ingenzi kuri njyewe. Ben nawe ati yego nushaka uzagatakaza inshuro 100 njye ntacyo bimbwiye umukobwa nkawe utagira ikinyabupfura nta kindi namwifuriza uretse gutakaza akazi. Anita yitamubwira ati mbabarira rwose nibura ubanze nyumve atejo hari tariki 30 kandi rwose izo tariki ni mbi kuri njyewe hashize imyaka 3 kuri izo tariki nari mfite ubukwe naragiye rero nguma ntegereje rwose mu rusengero umusore maze ndamubura ubwo iwabo baramufashe baramushimye umutima mujyana ahantu kubera ko ngo mama we ntabwo yanshakaga ntiyashakaga ko dukora ubukwe baramutwaye rero bituma ataza maze ubukwe bwanjye babupfuye gutyo guhera icyo gihe itariki 30 za buri kwezi narazanze birenze ibikenewe noneho iyo bigeze mu kwezi nagombaga gukorera mu bukwe bibindi. Ben yahise aca bugufi maze aramubaza ati wimbwira ibyo bintu wagomba gukora ubukwe maze umusore ntiyaza ati iwabo bamushimuse ati ntumbwire ibyo bintu ndumva ntakeneye kubyumva kuko rwose ibyo bintu birababaje. Ben yahise akomeza abaza Anita ati none se fiance wawe nta kintu yashatse kubikoraho nyuma. Anita ati hoya rwose yategekwaga na mama we ntabwo yajya agafata ibyemezo bye ubwo rero ntabwo yigeze ashaka kwitandukanya na famiye ye nawe yahise andeka ati ariko nanone nagize Imana kuko rwose sinari nzi ko ngiye gushakana n'umusore utabasha kwifatira icyemezo. Ben ahita amubwira ati mbabara ndakwinginze ibyo bintu bizongera kugutesha umutwe kuko rwose uriya musore ntiyari agukwiye gerageza ubyibagirwe. Anita nawe ati agahinda n'ishavu rwose byanshenguye umutima ku buryo kubyibagirwa ntapfa kubishobora ati kandi uriya musore namukundaga n'umutima wanjye wose rwose ni ibintu bigoye sinzi ko byankundira kubyibagirwa. Ben rero ahita abwira Anita ati ihangane ndakwinginze rwose mbabarira maze Anita agatamura ati mbabarira kuba rwose narakubwiye nabi ati ni kuriya uriya munsi buri gihe mba meze ati mbyuka atari njyewe numva ari undi muntu ahari undimo. Ben aramubwira ati nta kibazo ndakubabariye ko tambuka wicare hariya. Ben yahise ahamagara mukuru we aramubwira ati ngwino noneho nta kibazo tugure bwa butaka ngwino tubisinyire ati nabyemeye. Mukuru we yahise aza maze batangira gusinya ku mpapuro bagombaga gusinyaho. Anita yabwiye Ben ati urakoze cyane ni ukuri rwose urancunguye kuko rwose nari mbuze akazi. Ben aramubwira ati hoya nta kibazo ati ahubwo se wabyemera tugahita tujya gusangira ibya saa sita maze tukishimira aya masezerano tumaze gusinya. Anita yaramubwiye ati ubu se koko sinaba mbabangamiye. Ben ati hoya nta kibazo si njyewe mbigusabye se ngwino tugende rwose ndumva byanshimisha gusangira nawe ahari twanaganira birenzeho. Barasohokana rero bagakorana ibintu bigiye bitandukanye maze bagataha. Ben agaherekeza Anita bagera mu rugo bagasanga Rinka nawe aracyicaye kuko hari ibintu by'akazi bari gukora maze binjira bafatanye mu ntoki. Rinka agahita ababwira ati wow ibyo byose nari mbyiteze ndatunguwe rwose ati Ben wakoze cyane. Anita yanyoherereje amafoto rwose wakoze ku bw'uyu munsi ubwo Anita bari kureba ikijisho Rinka kugira ngo ye kubivuga maze Ben agahita amubwira ati nyine twamaze gusinya amasezerano duhita tujya gusangira byari uburyo bwo kuyishimira. Maze Rinka agahita amubwira ati hanyuma se kutari kuvuga ko mwagiye kureba na filime kutari kuvuga se ko mwagiye no muri karaoke kubera iki ibyo byose utari kubivuga. Maze Ben agahita avuga ati mana we ati hari umuntu wamvuyemo ati ndumva byose yabivuze. Maze Anita agahita avuga ati rwose nta kuntu ntari kubivuga kuko nagize ibihe byiza uyu munsi nishimye wakoze cyane rwose ndabigushimiye. Rinka nawe ati ni ukuri wakoze kumuha umunezero uyu munsi. Ben rero ahita abasezera ati ndatashye ubwo namwe nimusigare muruhuka.
Anita ahita aherekeza Beni akamugeza imbere y'umuryango maze akagaruka Linka agahita amubwira ati ubuse koko umuntu mwahuye rimwe mwahise mukora gahunda zose zingana gutya. Anita ati mbabarira rwose uriya musore ni umwana mwiza cyane. Ati rero nta kintu rwose nari ndi kwishisha, niyo mpamvu ibintu byose nabyemeye. Ati cyane cyane ko nari mfite ibintu byinshi ndi guserebura, tekereza ko naserebraga kuba ntatakaje akazi kanjye ndetse no kuba buriya butaka twari tugurishije. Ikindi kandi uyu munsi wabaye ibyishimo kuri njyewe, n'ubu rwose ndumva nkishimye. Ahubwo reka njye kuryama uyu munezero musinzirane. Linka ahita amubwira ati ni ukuri ijoro ryiza kandi ndakwifuriza ibyiza gusa. Umunsi wakurikiye rero Anita arabyuka agasanga Linka yasinziriye mu ntebe kubera akazi kenshi. Agahita amukangura ati byuka hakeye. Ati nagira ngo nkubwire ko ubungubu Beni yantumiye kugira ngo ajye kumpuza n'inshuti ze zindi ebyiri bafatanyije muri uriya mushinga wo kugura buriya butaka. Atubwo rero rwose tugiye guhura dusangire. Ati ndumva nishimye, ibihe byanjye biracyakomeza kuba byiza. Linka ahita amubwira ati ni ukuri komereza aho rwose, ndumva ibintu kuri wowe ari neza cyane. Ku mugoroba rero gahunda zose zirangiye, Anita yabwiye Beni ati nkurikije ibintu byose wankoreye n'ibyishimo mfite, ndifuza ko rwose twasangira ibya nimugoroba, ariko noneho uyu munsi ni ku ikofi yanjye ngiye ndi bwishyure. Beni ahita amubwira ati hoya rwose nta mpamvu zo guhangayika, ibi bintu byose wari ubikwiye kuko wakoze akazi k'indashyikirwa, ubwo rero rwose wikwigora. Anita ahita amubwira ati humura, ntabwo ndi bukugurire ku mushahara wanjye, ndakoresha komisiyo mba nabonye. Ati kandi wibyanga. Beni akomeza guhakana maze Anita akamubwira ati ariko rwose bebe wihakana abacitswe, akavuga atyo maze Beni agahita amubwira ati wow unanyise bebe. Maze Anita ati mbabarira ndacitswe. Beni ati hoya ngiye numvise bisoundinga neza, numvise ari neza cyane nta kibazo. Maze Anita ahita amubaza ati ubwo nizere ko rero uvuze ngo yego tugende. Beni ati nta kibazo twagenda. Bava kuri dine rero maze Beni agaherekeza Anita nk'ibisanzwe. Bagera kwa Anita bagasanga Linka aricaye arabategereje. Linka ahita abwira Anita ati ariko urabizi ko rwose ya filime yanjye iri buce kuri televiziyo mu kanya gatoya, ndifuza rero ko mwese muguma hano maze mukampa komantari zanyu kuko rwose mba nshaka kritike zivuye ku bantu banjye ba hafi, ibyo bimfasha yuko menya aho ngomba gukosora. Beni ahita amubwira ati ariko njye nagombaga gutaha. Anita ati yego ndabizi ariko ihangane ni iminota mikeya. Beni ahita abyemera akicara maze Anita akihuta akajya mu cyumba. Yagerayo Linka agahita amusanga ati mbwira ukuntu rero byagenze. Maze Anita agahita amubwira ati reba ko yakiriye nyine na ba bashuti be bahise bakunda aha hantu hose baranahishyura, niko bwa mbere rwose mbonye komisiyo nini cyane. Linka ati ubwo rero tugiye guhindura inzu kandi ugure n'iyindi modoka. Anita ati hoya ahubwo tugomba kureba ibindi tuyakoresha byunguka. Ati rwose ndumva nishimye cyane kuko uyu munsi byagenze neza. Ati wagira ngo Beni ni impano yavuye mu ijuru Imana irayinyoreza kugira ngo ibashe kumpanagura amarira ku maso. Linka ati ariko habuze gato rwose wari umuhombye kubera hashize hawe. Maze Anita ati gusa Imana ishimwe ko bitabaye. Filime rero iratangira maze bakayireba Beni yicaranye na Anita, baba bafatanye mu kiganza n'ubundi maze bakajya barebana bagaseka. Linka niho akajya abacishaho ijisho agahita abona ko rwose aba bombi hagati yabo harimo urukundo maze nawe agaseka. Filime rero irarangira maze Beni agataha. Linka na Anita rero bajya mu cyumba maze bagatangira kuganira. Linka akareba mu maso cyane Anita maze Anita agahita amubwira ati ni ukuri Linka ndamukunda cyane Beni, ariko nanone
mfite ubwoba rikate se ufite ubwoba bw'iki ati mfite ubwoba kandi bwo guhemukirwa kuko ibyambayeho buriya byamuye umutima rikate hoya ibintu by'ubwoba bishyire ku ruhande uriya musore n'umwana mwiza urabona ko yagushubije byose wari warabuze yaguhaye akazi agusubije aguhaye n'urukundo ahubwo fatira n'ibyawe hakiri kare wirangara rwose abasore beza nk'abariya bafite imitima myiza baboneka hake mfatiraho kwirangara humura nzakushyigikira kandi rwose nzakuba hafi Anita rero ahita ahobera Rinka akamubwira ati ni ukuri warakoze kumbera inshuti n'umuvandimwe icyarimwe Anita rero na Ben bakomeje kujya basurana bagasohokana umunsi umwe rero Anita yari yagiye gusura Ben bicaye muri salo Ben ari kumasa ibirenge bya Anita maze aramubwira ati rero ntakubeshye mba numva mfite ubwoba Anita ati se uba wumva ufite ubwoba bw'iki Ben ati mbere ya byose reka rwose ngusabe ni ukuri uzihangane kubera ibintu byose byakubayeho uriya musore n'ubundi ntabwo wari umukwiye maze Anita ati nanjye rero rwose natekerezaga ko ari we mugabo w'inzozi zanjye ariko ubu nasanze nari naribeshye maze Ben ati ndagukunda cyane ati rero nibyo bintera ubwoba Anita ati hoya ibyo ntibikagutera ubwoba ntabwo rwose ari impamvu yo kugira ubwoba ntanjye niko byabanje ndagukunda cyane ko nanjye nabanje kugira ubwoba ariko nyuma naje gusanga ko rwose nta mpamvu kubera ko twese dukundana nta mpamvu rwose yo kugira ubwoba ariko kandi njyewe ntabwo nzigera nkure kugenda nizere ko witeguye kandi uzashikama ndagukunda cyane ku buryo ntazigera nk'umucika Ben ahita aseka maze akabwira Anita ati naba ngucika njya hehe rwose ko mbona nafashwe n'ikiziriko ntaho najya kuko urukundo rwawe ruranziritse kandi runzirikiye iruhande rwawe Aba bombi rero baguma mu rukundo iminsi myinshi maze bakageraho rwose bagakorana gahunda z'abantu bakuru igitondo kimwe rero Anita arabyuka maze rwose akumva atangiye kugenda agira ibimenyetso bidasanzwe agatangira kugira amasereri agatangira kubyuka afite amaseseme maze agafata icyemezo cyo kugura agateste ngo yipime aripima maze agahita asanga yarasamye umutima umuvamo akabura icyo gukora maze ubwoba bukamwica ahamagara Rinka akamubwira ati Rinka noneho ndapfuye isi irangwiriye tekereza ko nasamye mpita inda ya Ben Rinka aramubwira ati se warabimubwiye ukwiye kumwicaza ukabimubwira Anita ati urabona nabihera hehe nindamuka mbimubwiye azagira ngo ahari rwose ndi kumuprofita urabona ko nta minsi turamarana azagira ngo ni umutego ndi kumutega ubuse ndabigenza nte Rinka ati ariko nta yandi mahitamo ufite maze Anita ati ahubwo se uko wayikuramo Rinka turamenye utazakora iryo kosa ntuzigire na rimwe ubitekereza uwo mwana ni umugisha kuri wowe niyo rwose Ben atakwemera uwo mwana ntabwo rwose ukwiye kumukuramo uwo mwana ni inshuti yawe magara ntuzigere na rimwe ushaka gutandukana nawe Ben yamwemera atamwemera rwose uwo mwana ntiwongere gutekereza kuba wamukuramo Rinka ahita amubwira ati nanjye n'ubundi banza ntarintekereje neza Ku rundi ruhande ariko hari umukobwa uhora uhamagara Ben ariko Ben ntamwitabe uko amuhamagaye abakupa amatelefone ntajya amwitaba na rimwe ubwo rero Ben aratavuye ku kazi maze mukuru we agahita amubwira atumva ati rero fiance wawe rwose aragushaka yarakubuze kuri telefone Ben ahita amubwira ati ubwo se ntabwo uzi ko ngomba kumubwiza ukuri ko rwose tutagikoze ubukwe nta buhari njyewe nifitiye undi nsigaye nkunda Anita cyane rwose fiance wanjye we byararangiye ibyanjye nawe mukuru we ati ngo ngushye ati ni gute wabwira umuntu ko nta bukwe buhari kandi mwagombaga kubukora mu mezi abiri gusa ibyumva ari ibintu umuntu yabwira fiance we koko ibyo bintu urumva bishoboka
Bene ati nyamara rero niko bimeze nta bukwe buhari ntabwo ngiyewe nabana n'umukobwa ucuruza ibiyobyabwenge ntabwo se ubizi byararangiye ntabwo rwose iriya mico nayihanganira ngiyewe nkunda nita kandi rwose nzamuba hafi ubwo rero naho kuzahamagara fiance wanjye nkabimubwira mukuru wa Beni ahita amubwira ati ntabwo ari ngombwa ko uzamuhamagara kuko rwose ubu ari mu nzira za yari yavuze ko agomba kugukorera surprise ubwo rero rwose uzabimubwira amaso ku maso Beni ahita avuga ati ngo nguki atari kuza ati noneho ndabigenza nte ati mukuru wanjye rwose wambabariye ukamfasha ati maze ukankavaringa tukareba ko rwose nacika uyu mukobwa mukuru ahita amubwira ati ibyo njye sinabyivangamo ni akazi kawe ngaho rwose sigara usukura imyanda yawe ndumva ntazi icyo ugomba gukora Beni asigara yumiwe ariko agafata icyemezo cyo kuba yabibwira Anita kugira ngo amenye rwose ko byari bimeze Anita nawe rero afata icyemezo akavuga ati reka njye kureba Beni maze mubwire ko ntwite inda ye aragenda rero akajya kwa Beni bakicarana umwanya bari kuganira ariko nta kintu aramubwira abakiri gutekereza rwose uko ari gukora interuro kugira ngo abe yabibwira uyu musore neza ajya muri dushe rero yo kwa Beni kugira ngo atekereze neza maze yaba akihagera agasanga hari invitation irambitse aho ngaho kuri lavabo maze akayifungura akareba agasanga ahanditseho Beni n'undi mukobwa areba neza agasanga hariho n'amafoto y'aba bombi Anita ahita agwa mu kantu akavuga ati wese uyu ni Beni ndeba cyangwa ntabwo ari we ahita afata invitation agasohoka ajya kureba Beni ati Beni ibi ni ibiki ajya kugera muri salo rero agahita asanga wa mufiance wa Beni nawe arahageze ari guhobera Beni amubwira ati imyaka myinshi ati ko rwose twari twara uyu mukobwa yarari guhobera Beni maze Beni ahita amusunikira kure ati rwose ntabwo ibi ngibi ntabwo ari byo maze Anita ati ntabwo ari byo se sibyo niboneye n'amaso yanjye ati mana nyagasani we ati histoire yanjye irongeye kandi yisubiyemo birongeye bimbereye nk'uko byagenze ubwa mbere ati mana nyagasani noneho ibi ndabigenza nte maze Beni aza yiruka inyuma ya Anita ati wowe rwose Anita reka ngusobanurire mbabarira nk'umwanya ngusobanurire Anita turansobanurira iki ibyo niboneye n'amaso ndetse n'ibyo niyumviye muri kuvuga ubwo se koko hari ikindi kintu nkeneye kumenya ntabwo rwose uyu mukobwa ari we mwari mugiye gukorana ubukwe se umukobwa ubwo nawe yabakurikiye mu fiance wa Beni abavuga ati cyane nyine ni njyewe maze akajya abaza Beni ati ariko ubundi uyu ni nde uyu ni muntu ki uri kumbaza ko ari njyewe nari ngiye gukora ubukwe nawe uyu mufiance rero wa Beni atangira gutukana Anita ibitutsi bibi rwose by'abantu batarezwe ntabwo nabasha kubisubiramo gusa bavuga ati urandebera uyu mukobwa uteye utya mubi gutya ati cyane rwose nari nzi ko ubu ngubu wabaye mu muri classe atari ko ndabona ukiri mu myanda gusa atuse iki ni giti kandi ufite hano Anita ahita abwira Beni ati Beni ko numva se shari wawe rwose ari kunyubahuka maze uyu mufiance wa Beni agahita abwira Anita ati njyewe rero meze nk'imbwa y'inkazi ndaruma kandi mfite ubumara ubwo rero rwose ntutegereze ko nzakuruma kuko nakugirira nabi nakwangiza njyewe ntabwo ndi ku rwego rwo guhangana nawe Beni ajya kubwira uyu mufiance we wa kera kugira ngo aceceke gukomeza gutuka Anita maze uyu mukobwa uba ari umunyamahane agahita abwira Beni ati ceceka se nyine ariko ababivuga mu mvugo nyandagazi ntabasha kuvuga ati ceceka se nyine ati ntukabumbura umunwa ndi kuvuga ati nta soni nta kinyabupfura ugira Beni ahita aceceka kuko rwose uyu mukobwa aba ari umunyamahane kandi asuzugura cyane Anita ararakara maze agatangira kubabwira ati cyakoze ndabona rwose couple yanyu yabiberanye ati ndabona mukwiranye se Beni akajya aca mu ijambo Anita ati wivuga ibyo bintu
kuko ndagukunda kandi ni nawe rwose nahisemo, ariko uyu mufyanse wa Beni abafite amahane menshi, maze agahita abwira Beni ati mbarira nkubwire, ndabona wagira ngo waranyibagiwe, niwibeshya ugashaka kwangiza isezerano njye nawe dufitanye. Uzabureba uyu mukobwa nzamucamo ibice, nzamumerera nabi kandi nawe uranzi, ntuzatume rero ubona isura yanjye itari nziza. Beni abona bikabije, maze uyu mufyanse we agashaka gukubita Anita. Beni ahita amufata akamukurura agahita amujugunya inyuma y'urugi agahita afunga, maze akagumana na Anita. Ahita abwira Anita ati ndakwinginze mbabarira unyumve, kandi rwose wabibonye ko narindi ku ruhande rwawe kuva na kare hose, ni wowe rwose narindi kudefanda, ni wowe nkunda, gusa hari impamvu rwose yatumye ntandukana n'uyu mukobwa. Anita ati ubuse koko urashaka kumbwira ko ngiye kwica ubukwe bwawe n'uyu mukobwa mwaburaga amezi abiri gusa ngo mubane? Maze Beni agahita amubwira ati mbabara ndakwinginze uyu mukobwa ari gutesha umutwe, kubera ko rwose impamvu namuretse ni uko namenye ko ari umucuruzi w'ibiyobyabwenge. Ubu rero rwose numvaga ndi hafi kubikubwira, ndetse numvaga kubonana kwacu k'uyu munsi ari byo ndi bukubwire, kubera ko ubukwe ntabwo bukibaye, naramuretse rwose. Anita yatashye yababaye yakonje atishimye habe namba. Yageze mu rugo abwira Linka uko byagenze byose. Linka aramubwira ati ibyo bintu rwose ntabwo mbyumva, cyangwa ni agakino ari gukina kugira ngo aza gukorera surprise. Undi ati agakino ni umusore ufite rwose umugore bari hafi gukora ubukwe mu mezi abiri ari imbere, urumva wowe iyo ngiyo yaba ari imikino se? Nta mikino irimo rwose, ni ibintu by'ukuri. Linka ati none se buriya Beni yari umubeshyi bingana gutyo? Ubuse yabashije kwitendekanya n'undi mukobwa arabiduhisha maze ntitwabibona? Ati ndumiwe koko, ati burya umuntu ni mugari. Anita nawe ati icecekere njyewe natunguwe ku buryo utabyumva. Ati ese ubu kubera iki nta mahirwe ngira mu rukundo? Byaba bimeze bite se? Mfite defose, ndi mubi, mbabarira umbwize ukuri, niki gituma ntajya ndamba mu rukundo? Kuki nta muntu wanyawe mbona wo kunkunda? Maze Linka aramubwira ati ihangane, ni ukuri, ihangane, humura urukundo rwa nyarwo uzarubona, wihangayika, buri muntu wese aba afite uwe, kandi nawe igihe kizagera uwawe rwose udafite defo habe n'imwe azaza maze muhure. Ku rundi ruhande ariko umufiyanse wa Beni bwaracyeye aragaruka, maze ahasanga Beni na mukuru we. Arangije arababwira ati ngiye simbyumva rwose ukuntu Beni yanyega kubera uriya mukobwa udashinga. Maze mukuru wa Beni ateze ko numva bivuga nk'aho byarangiye. Ati hoya rwose ntabwo byaba byararangiye, ahubwo Beni saba imbabazi fiyanse wawe. Maze Beni ati ngo ngwiki? Ati Imana ishimwe ahubwo bimenyekaniye igihe, njyewe nanishimye ko rwose uyu mukobwa aje akahasanga. Anita akamenya ko mfite undi nkunda. Ati nta kintu na kimwe ndi kwicuza. Ati ikindi kandi we mukuru wanjye niwongera kumbwira ngo nsabe imbabazi uyu mukobwa nzakubahuka, njye ntabwo nabane n'umukobwa ucuruza ibiyobyabwenge. Ubwo umukobwa yahise ahaguruka ahagarara imbere ya Beni ati nta soni uri no kubivuga imbere yanjye, wiyibagije ko rwose nagutoraguye muri puberi nkaguha amafaranga akaba ari njye kuzamura ukaba ugeze aho ugeze aha, none urumva ngo urambwira ibi bintu byose? Ati buretse nzakoreka icyo nzagukorera. Beni nawe yahise amubwira ati none se uriteguye kubona noneho ibyo nakora ndamutse ndakaye? Ati urumva unyiteguye? Uyu mukobwa ahita amubwira ati ok, ninjye nawe tuzabonana. Agahita asohoka n'umujinya mwinshi. Mukuru wa Beni yasigaye amubwira ati ariko se koko urabona utari kwishyira mu kaga? Uyobewe ukuntu uriya mukobwa ari ikihebe? Ubuse urabona koko atazatwica noneho mu mwanya nk'uwo guhumbya? Beni yaramubwira ati ibyo simbyitayeho, ntacyo bimbwiye. Uyu mufiyanse wa Beni rero utaravuga kwizima burake kongera akagaruka, maze akabwira Beni ati wibuke ko rwose ubukwe bwo tugikomeje kubwitegura nta kigomba kubibuza. Beni aramubwira ati ariko nakubwiye ko nta bukwe bugihari. Ati kandi n'ubu ndabigusubiriyemo nta bukwe buhari. Uyu mukobwa ahita amubaza ati ngwiki? Ati ngiyewe mfata ibyemezo, ntabwo ari wowe. Beni ati noneho rero ubu byahindutse, icyo cyemezo naragifashe, nta bukwe buhari rwose, kandi byakire. Uyu mukobwa
aramubwira ati ubuse koko urakomeje. Maze Ben akamubwira ati cyane uyu mukobwa ati ubuse ati natekereza ko dufite byose, dufite amafaranga, dufite urukundo, nabonaga nta kibura. Ben ati hoya ngewe hari ikindi nari nkeneye cy'inyongera, kandi wowe ntacyo wifitemo. Nari nkeneye umutuzo kandi wowe ntawe ufite. Ati nagerageje kuba umugabo mwiza ariko wowe nta na rimwe wigeze ugerageza kuba umugore mwiza. Maze uyu mukobwa aramubwira ati umva ndumva utangiye no kuntuka, ariko rwose unyitegure nanjye nawe turahangana. Ben ati nanjye nditeguye. Ben rero ku munsi wakurikiye yasubiye kureba Anita kugira ngo amusabe imbabazi, asanga nari karahari. Maze abwira Anita ati Anita ndagukunda cyane, ndakwinginze rwose mbabarira, ndi ku ruhande rwawe muri byose, biriya by'uriya mukobwa byararangiye rwose narabikubwiye. Nubwo akivuga ngo dufite ubukwe mu mezi abiri ariko no kuri twararangizanyije, ntabwo nabana n'umukobwa ucuruza ibiyobyabwenge. Kuva rero wowe nkikubita amaso namenye ko rwose ari wowe ubuzima bwanjye, namenye ko ari wowe tugomba kubana karamata. Ndakwinginze nyumva, ndi ku ruhande rwawe muri byose rwose, mbabarira, mbabarira rwose, ibi bintu tubyibagirwe. Anita rero ubuteze amatwi ibyo Ben bari kumubwira, ahita afatwa n'iseseme. Maze agahita ashaka gucisha hejuru, agahita agihuta ajya muri tuwarete. Maze Ben agahita abaza Linka ati none se Anita ameze neza, nta kibazo afite? Linka agahita amubwira ati aratwite inda yawe. Maze Ben ati atwite umwana wanjye? Ati noneho ibi ni ibisubizo bihetse ibindi? Rwose mbabarira umfashe kumuvugisha, kandi icyo ashaka cyose rwose nzagikora. Ubu nta na kimwe ntakora ntitaye ku ngaruka byateza. Rwose niba ari n'ubukwe ambwire tubukore no mu minsi ibiri, kubera ko ndishimye cyane, ntushobora kubyumva. Ubwo Anita kandi abagarutse, maze agahita asanga Ben amaze kubimenya. Ben agahita amubwira ati twite umwana wanjye. Anita akareba Linka ati urabimubwiye? Linka ati cyane ndabimubwiye, nabonaga byarakunaniye kubivuga. Maze Anita ati n'ubundi ntacyo bihinduyeho, kubera ko rwose singikeneye Ben, ahubwo uyu mwana nzamukuramo kuko Ben singimukeneye. Ben agahinda agahita akamwica, maze akabwira Anita ati ndakwinyiza ibyo bintu ntuzabikore. Anita mu burakari bwinshi ahita abwira Ben ati dusohokere mu nzu ugenda. Maze agahita yigira mu cyumba, abambe na Linka ahita akurikira Anita, bakabwira Ben bati genda rwose ubwo ibiganiro byawe byarangiye. Ben rero arataha akagenda mu modoka agenda yivugisha ati mbega ibintu byiza, ati ngiye kuba papa, ati ubu noneho rero ngiye gukora ibishoboka byose kugira ngo nitware neza kurushaho. Gusa agera mu rugo agahita asanga wa mufyanso yaje kumureba, agahita amubwira ati nje kuvugana nawe ku nshuro ya nyuma. Ati rwose ubukwe bwacu nta kigomba kubuhagarika, we niryo jambo ryonyine yavugaga ibyo gukora ubukwe na Ben. Ben ati ariko rwose ibyanjye nawe byararangiye, cyane cyane ko ubu ngubu Anita arantwitiye, undi ati aragutwitiye, ntumbwire ko ibi bintu byose naruhiye nkabikuha ugiye kubizana muri ya mukobwa w'umukene kugira ngo abe ari ubiryoherwa. Ben ahita amubwira ati ariko ntiwibageze ko amafaranga wamuhaye yose nayagushubije. Undi ati ariko nubwo wagize business nini iyo yose yavukiye ku mafaranga yanjye. Undi ati hoya izo ni imbaraga zanjye nakoresheje, kuko amafaranga yawe narayagusubije. Maze abwira Ben ati rero tubu ibintu tunze byose keretse ubimpaye, kuko rwose ntabwo nakwemera ko uriya mukobwa aza kubyishimamo. Ben ahita amubwira ati nyamara agenda gake, ati kubera ko iyi ngiyi ureba ni flash disk iriho ibintu byose bikwerekeyeho, iriho wowe uri kunywa itabi, uri kuri pakinga ubwo yavugaga kokayine, iriho uri kunywa ibiyobyabwenge uri kubipakinga. Ati ibyo byose rero ndamutse mbihaye polisi urumva ko utayicika. Uyu mukobwa ahita amubwira ati uzi ko burya uko nagutekerezaga atari kumeze, ntabwo nari nzi ko uzi ubwenge bigeze ahangaha, ariko nanone ntutekereze ko rwose njye nawe twarekana byoroshye, ni njye nawe n'ubundi, ntabwo rwose nshobora kukureka gutya gusa. Uyu mukobwa rero arasohoka agataha
ariko Ben nawe ahita afata icyemezo maze akiyemeza ko rwose aya mashusho yose aba afite agomba kuyaha polisi, arabikora akayibaha maze bakagenda bagafata uyu mukobwa bakajya kumufunga. Mukuru wa Ben aramubwira ati "Soko ko byari ngombwa ko ushyiramo na polisi?" Ben aramubwira ati "Nari mbirambiwe, ikindi kandi Anita wanjye utwite ntabwo nshaka ko rwose umukobwa azamugirira nabi kuko ni umugizi wa nabi. Icyiza ni uko yabagiye mu maboko y'inzego z'umutekano aho kugira ngo twese azaduhungabanye. Ubu noneho twese turatuje, umuntu wese yakora ibye atuje." Ku rundi ruhande ariko Rinka yakomeje kubwira Anita atumva rwose Ben aravugisha ukuri, niba akubwiye ko agukunda akagusaba imbabazi mubabare rwose musubirane. Maze Anita ati "Ariko ubundi Rinka, Ben yaba yakwishyuye angahe kugira ngo ube umuvugira gutya?" Rinka ati "Ntayo rwose, ariko njyewe nabonye ibyo avuga bivuye ku mutima kuko afite umutima mwiza, ntabwo rwose abeshya, wakabaye umwemerera mugasubirana." Anita ati "Nakubwiye ko bidashoboka." "Ntabwo rwose nshobora kuzongera gusubirana n'uyu musore, ibyo byibagirwe, ni icyemezo naragifashe kandi nindakuka." Ben rero yahamagaye Rinka amubwira ko ashaka ko babonana, bahuriye mu modoka ahantu bicara mu modoka maze baraganira. Rinka abwira Ben ati "Ni ukuri ntako ntagize, namwinginze ngo mwumvishe rwose ko mwasubirana ariko ntabwo anyumva, yananiye, ariko ndabona icyo wakora ari ukumuha igihe maze akitekererezaho ahari bizarangira." Ben yabwiye Rinka ati "Ni ukuri ndumva ntatuje habe na mba, ati rwose igihe nakakimuhaye, ariko nanone mfite ubwoba kubera kuba bizi ko yavuze ko iriya ndazayikuramo, sinshaka rero rwose kubura umwana wanjye na mama we." Maze Rinka ahita amubwira ati "Niba ari ibyo ntugire ubwoba, ibyo rwose nzabyitaho humura inda ntazayikuramo." Ben akomeza abwira Rinka ati "Ahubwo se wazamubwiye akaza tukaba tubana umwanya turi gutegura ubukwe bwacu?" Maze Rinka abaza Ben ati "None se burya bwose ufite na gahunda yo kumushaka?" Ben ati "Yego, kandi gahunda nayigize na mbere hose, numvaga nshaka rwose kumuproposa ngo musabe kuzambera umugore na mbere y'uko amenya ko atwite." Ati "Rero n'ubu ndacyayikomeje, ahari yenda aje akaba iruhande rwanjye yanyizera kurushaho kuko yabona ko nta wundi mugore mfite mu buzima bwanjye, yamenya ko nta wundi mukobwa ujya winjira iwanjye, ibyo rwose byatuma atuza kandi agatekana." Rinka ahita abwira Ben ati "Rwose ibyo ndaza kubyitaho, ati reka ngende ndamuvugisha maze twumve igishoboka, ariko ntuhangayike nzamugufasha rwose kuko njyewe ndakwizeye." Anita rero yaje kubyemera maze ajya kuba kwa Ben, yagiye gusayigira nabi cyane. Umunsi umwe rero bari mu buriri maze Ben aramubaza ati "Se ko ni ukuri utagituje nka mbere, ntabwo rwose ubyishaka kumbwira neza, ufite amahane menshi, ni ukubera iki rwose udakeneye ko dukundana ngo rwose unyere ku rukundo?" Maze Anita ahita abwira Ben ati "None se urakeka mfite umwanya wo kugukunda wowe?" Ati "Iyo nkurebye byonyine gusa amaso mpita mbona umubeshyi, mbona umuhemu, mbona rwose umuntu wantengushye mu buryo ntatekerezaga." Maze Ben ahita amubwira ati "Ariko njyewe ntabwo nakubeshye, igihe twamenyanye nahise gukunda kandi by'ukuri ndanabikubwira, ahubwo ikibazo ni uko gusa muri icyo gihe nabwo nende gutegura ubukwe n'umukobwa utari uwa nyawe." Maze Anita ahita amubaza ati "None warabimbwiye?" Ben ati "Ni ukuri byari bigoye, ariko nanone narindi kwitegura kubikubwira ko rwose wowe nari naramuretse, naramwirukanye mu mutima wanjye." Maze Anita ati "Yego, ko ndabona rero muri kino cyumba nta mahoro mpafite, reka njye kwiryamira muri saro." Ben ahita amubwira ati "Nta kibazo, ngaho ari wowe uryama ku gitanda, njyewe ndaryama hasi, ariko rwose utuze." Anita yatangiye kubanira nabi Ben mu buryo bugaragara, yatangiye rwose kuba umukobwa mubi noneho amahane aba yose. Ku munsi wakurikiye Anita yari yicaye muri saro ari kunywa inzoga, maze Ben arabyutse araje aramubwira ati "Waramutse neza mukunzi." Anita ati "Waramutse neza be?" Maze
Beni ati muri na mese ariko noneho usigaye mvuga mu izina kandi kera wampamagaraga Sheri ati mese byaba byaragenze bite maze Anita ati byagenze uko nyine iryo sasa ryo zina ryawe Beni ababonye ikirahure cy'inzoga cyari giteretse ku ruhande rwa Anita ati Sheri uri kunywa inzoga ndati nkuko bibona se nyine ntubona ko ari inzoga ati ndabona rwose amaso yawe ari gukora neza wabibonye maze Ben ahita abwira Anita ati ariko ni ukuri rwose nakubwiye ko mu kwezi kwa mbere ko gutwita ibintu biba bigoye ntabwo biba byoroshye ushobora rero gukomeza kwitwara nabi ukaba ushobora gutakaza uyu mwana maze Anita ahita amubwira ati ninde wakubwiye ko ibyo hari icyo bimbwiye ati ibyo rwose ntacyo bimbwiye habe namba ubwo Ben yahise aterura cya kirahure agira ngo ajye kumena iyi nzoga maze Anita ahita kimwambura ku ngufu iyi nzoga yose ahita yimena mu maso ya Ben yarumiwe areba uyu mukobwa abona noneho ntakiri wa wundi bari baziranye yarihanaguye maze ahita asubira mu cyumba ajya guhindura imyenda ariko aramwihorera umunsi wakurikiyeho rero byari birenze hari mu masaha ya saa mbiri z'umugoroba ubwo rero Anita yambaraga akanzu kagufiya kamwegereye cyane kandi rwose gafite umushumi yari yaziritse mu nda maze amaze kwambara amaze kwitegura yanimakiye neza ubwo Ben we yaraje kuryama kuko hari mu masaha atinze asanga uyu mukobwa yambaye neza cyane yemeje neza yahise abaza Anita ati none se ugiye he wambaye utya Anita ati ntubibona se ati ngiye muri boite ngiye kwibyinira ninywera itabi ninywera inzoga ndashaka rwose iri joro kwishimisha bishoboka byose ntabwo nkeneye kuguma mu rugo maze Ben ati ubuse koko wibagiwe ko ufite ikiremwa kiri gukurira mu nda yawe udati none ko ari inda yanjye se ni inda yawe kuba se hari umuntu uri gukurira mu nda yanjye bivuze ko ntagomba kubaho uko nshaka ahubwo mvira mu nzira kubera ko rwose natinze ndabona ntangiye gukererwa igihe rero nigendere njye kwishimisha maze Ben ahita amubaza ati mbwize ukuri uyu se koko niwe wowe ni wowe twakundanye cyangwa barampinduriye maze Anita abwira Ben ati uyu niwe njyewe nta masike nambaye rwose uyu ni njyewe ntabwo nzi kwishira njyewe ntabwo meze nk'abagabo bikinga uruhu rw'intama kandi ari ibirura ubwo yabivugaga kandi ariko ari gusunika Ben ati mvira mu nzira nigendere uri kunkerereza Anita rero yakomeje kwibera umusinzi akajya anywa inzoga akabwirwa yibyinira nta kindi kintu yakoraga maze mukuru wa Ben aramubwira ati ngewe ndabona ntaho wavuye ntaho wagiye n'ubundi uwo wazanye nawe ntawatanire rwose na wa wundi ucuruza ibiyobyabwenge ndabona bose ari bamwe Ben yabwiye mukuru we ati ariko ntiwibagirwe ko Anita ntwitiye ushobora gusanga ari imisemburo yo gutwita yatumye rwose ahinduka akamera kuriya reka nkomeze ngerageze bizaza Ben we yakomeje kwitwara neza akomeza kwiyereka urukundo Anita rwose utari umwitayeho habe namba igitondo kimwe rero nabwo yarabyutse maze yambara imyenda ya siporo arasohoka maze Ben aramubaza ati Sheri atugiye hehe wambaye utya Anita ati ntubona se ko nambaye imyenda ya siporo ati ngiye gukora siporo maze Ben aramubwira ati sinakubwiye ko mu mezi ya mbere yo gutwita umuntu aba agomba kwitwararika hari rwose siporo utaba ugomba gukora uba ugomba gukora gusa izo muganga aba yakubwiye ntabwo ugomba gukora izo umwanya zose kubera ko rwose zishobora gutuma utakaza umubebe maze Anita ahita amubwira ati ariko n'ubundi ni wo mugambi rwose kumutakaza ati urakeka se ko njyewe naba nshimishijwe no gutwitira umusore nkawe w'umubeshyi ati ntabwo rwose mbishaka maze Ben ahita agwa mu kantu aramubwira ati ndakwinginze ni ukuri niba naranagukoreye amakosa ariko uyu mwana murinde rwose kubera ko ni umugisha kuri twebwe Anita ahita yivumbura amaze akikubita agahita asohoka akagenda akajya muri siporo
Bene rero ibintu biramurenga noneho maze agahamagara Linka akamubwira ati umva ndakwinginze noneho ibintu birandenze neza ngiye gusara mbabarira uvugisha inshuti yawe naho ubundi rwose ndabona ntacyo ngiye gukora. Ati yafashe icyemezo rwose nuko aracyabikomeje gukuramo umubebe wanjye ati kandi naramuka mutakaje ntabwo muzamenya uwo ndi we nzahinduka ku buryo mudashaka kubyumva icyo nzakora nanjye sinkizi gusa ndakwinginze muvugisha rwose uvuze ararenga inkombe kuko ndumva ndi kurengwa n'ibyo ndi kubona. Bene rero akiri muri ibyo yagiye kumva yumva umuntu aravuze induru kuri esikariye agiye kureba asanga na Anita uri kwigaragura hasi aramubwira ati ubanza ndivuyemo ati ndumva rwose ndi kuva n'amaraso maze Beni ahita amubwira ati mana nyagasani narabikubwiye ariko ntabwo wumva gusa Beni wari umwana mwiza cyane yarihebye agahinda karamwica ariko ahita abwira Anita ati tugende kwa muganga ariko Anita arabyanga aramubwira ati nta kibazo ndaza kumera neza byihorere ntabwo ari ngombwa. Beni yahise atangira kwita kuri Anita nubwo yari amaze gutakaza umwana we kandi bigaragara nk'aho byari ku bushake ariko rwose ntabwo yongeye kujya kure. Beni rero yamaze kwita kuri Anita ahita agenda yicara muri saro maze ararira nk'agahinja arira yo kwarika yari afite agahinda yarababaye ko yari abuze imfura ye. Maze ku rundi ruhande Anita we yahise afata telefone maze ajya muri dushe ahamagara Linka aramubwira ati sheri ntabwo wakumva ibibaye ati tekereza ko ubu Beni yicaye muri saro ari kurira ati yababaye ati kandi rwose yananyitayeho anansaba kuba yanjyana kwa muganga nubwo nabyanze. Linka ahita avuga ati wow sinabikubwiye narabikubwiye ko Beni ari umugabo mwiza narabikubwiye ko ari imfura kandi agukunda ntiwumva se ko n'ubundi yakomeje kukwitaho nubwo yabonaga ko wakoze amakosa nizere ko noneho ikizama gitsinze ubwo se nyuma y'ibyo harakurikizaho iki. Anita ahita abwira Linka ati harabura akantu gatoya gusa harakandi kazami gato nenda kumukoresha ariko ko noneho ntabwo kari kari mu byo twapanze. Linka ati ubwo se nakahe? Anita ati ako ko n'umwihariko kari personnel ntabwo nakakubwira. Ahita kupa telefone maze Linka agasigara yumiwe avuga ati noneho se kandi agiye gukurikizaho iki. Anita rero asanga Beni aho yari aryamye yari rwose yameze nk'umuntu warembye nta mbaraga yari agifite maze akamubwira ati narinje kukubwira ko rero ngiye kuzinga ibintu byanjye nkigendera ati kubera ko umwana waruduhuje nta gihari kandi niwe wenyine warutumye ndaha sinumva rero ikintu cyatuma nguma ahangaha. Beni aramwihorera nagira ikintu kimwe amusubiza maze Anita akinjira mu cyumba akazinga ibintu byose akabishyira muri valize arasohoka rero ari kuyikurura maze agahita asanga Beni yabyutse arahagaze agahita amubwira ati mbabarira umbwize ukuri ni iki nagukoreye cyatumye uwongera kubyutsa umujinya bingana gutyo naguhemukiye iki njyewe nari umuhungu w'impfubyi nabayeho nirera narigize Imana rero mbonye rwose umugore umwe rukumbi wagombaga kunkunda kandi wanyumvaga ari we wowe none ndebera rwose ibintu nawe unkoreye numvaga uri isi yanjye numva kuri byose kuri njyewe numvaga mfite ubwoba bwo kugutakaza numvaga rwose ndamutse nkubuze isi yose yaba inyibutse hejuru ntabwo rwose nigeze narimo ntekereza kukubeshya nari mfite gahunda yo kukubwira ibyanjye n'uriya mufiyanse wanjye rwose sinigeze ntekereza ko hari ikibi cyantukaho kubera ko nagukundaga kandi n'ubu ndagukunda n'umutima wanjye wose gusa nibeshyaga ko nanjye ndi urukundo rwawe rw'ubuzima bwose nibeshyaga ko nanjye ndi byose kuri wowe nanjye nibeshyaga ko kandi ndi isi yawe mbwiza ukuri ni iki rwose naba naragukoreye byagenze bite se. Beni yahise aturika ararira cyane ati ubu koko nacumuye iki ubu se niba waranyumye urukundo koko byari na ngombwa kunyambura ibyishimo byo kwitwa papa ati noneho ikirenze kuri ibyo byose kinambabaza kurusha ibindi ni uko n'ubu ngigukunda cyane ndagukunda Anita ubwo yari ari kurira cyane ari nako ari
kubika umutwe ku meza kuko rwose agahinda kari kamusagutse. Anita yabonye agahinda kose Bene afite maze kwihangana biramunanira, ahita amubwira ati umwana wawe ntabwo yapfuye, ndacyamutwite rwose, ntabwo nigeze nkuramo inda, ikindi kandi sinigeze na rimwe nk'inzoga, sinigeze njya kubyina, sinigeze nsohoka na rimwe, ibi byose nabikoze kugira ngo ndebe ko ushobora kunyihanganira n'igihe cyose naba mfite imico mibi, nagira ngo rwose ndebe ko ufite urukundo rwa nyarwo, ndebe aho wagarukiriza kunyihanganira, ibi byose byari ukukugerageza, nta na kimwe nigeze nkora muri byo. Ati ibyo wabonaga ndi kunywa ugakeka ko ari inzoga yabaga ariko kana ubwo nasutse mu kirahure, naho cya gihe nigusha ku mayesikariye nkakubwira ko ndi kuva amaraso, ni ibintu rwose by'ibintu nari navangavanze maze ndabyisiga koko ukagira ngo niyo ariko ntabwo yari yo. Anita yakomeje kubwira Bene ati ariko nanone ntunguwe ko na nyuma y'ibyo byose byabaye ukinkunda. Yahise abwira Bene ati ndagukunda cyane rwose, maze Bene ahita abwira Anita atumva ndakwinginze na rimwe mu buzima ntuzongere gushidikanya ku rukundo ngukunda, ndagukunda kurusha uko nikunda, ndagukunda kurusha uko naba nkunda undi muntu uwo ari we wese, ndagukunda ku buryo udashobora kubyumva, ntuzongere rwose gushidikanya ku rukundo rwanjye nawe. Anita ahita ahobera Bene maze akamubwira ati ni ukuri komera mukunzi mwiza, nanjye ndagukunda nubwo naguhaye ikigeragezo gikomeye ariko ni ukuri wagitsinze. Maze Bene akamubwira ati nizere ko rwose utazongera kungerageza ukundi kuko ndi uwawe ubuzima bwose, ndagukunda bizira uburyarya kandi nifuza ko uzaba mama w'abana banjye ndetse ukazambera umugore ubuziraherezo. Anita ahita amubwira ati yego kuko nawe ni wowe mugabo w'inzozi zanjye kandi rwose ni wowe nahisemo mu bandi bose, ndagukunda cyane kandi nzagukunda iteka. Inkuru yacu y'urukundo rero naho tuyisoreje, mwakoze kuyikurikira. Niba kandi ukunda inkuru zica kuri za Shaha TV ntukagende udakoze subscribe, like, share na comment kuko ni inkunga ikomeye kuri twebwe. Ndabakunda cyane nk'ibisanzwe.